Tubwire, ibyo bizabaho ryari? N'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimperuka y'isi ni ikihe? Aya ni amagambo abigishwa ba Yesu bamubajije kugira ngo abasobanurire iby'ibihe bya nyuma, kuko yari amaze kubabwira ibyo batasobanukiwe. Ari muri Matayo 24 n'umurongo wa gatatu. Iyi ni inyigisho, tugeze ku nyigisho ya munani. Iyi nyigisho ya munani ni inyigisho cumi n'enye ziswe kumenya ibihe bya nyuma. Ni mwene data Irvin Baxter wazitanze mu Cyongereza, undi azishyira mu Gifaransa, nanjye umusanzu wanjye ni uwo kuzishyira mu Kinyarwanda, kuko zaramfashije cyane, zatumye nsobanukirwa byinshi ntari nzi kandi iby'umumaro. Isomo rya mbere twabonye rero ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Abongereza, Ubwongereza, Ubufaransa, Ubudage, Uburusiya n'Ubwami bw'Abaroma, ibihugu byunze ubumwe by'i Burayi, ko biri muri Bibiliya. Inyigisho ya kabiri twabonye Nouvelle Ordre Mondial, New World Order, leta imwe ku isi yose. Inyigisho ya gatatu twabonye Islam, idini rya Islam ko riri muri Bibiliya, ni uhetswe n'ifarashi ya kane iyo mu byahishuwe. Inyigisho ya kane twabonye intambara ya gatatu y'isi yose izica kimwe cya gatatu cy'abatuye isi, abantu kimwe cya gatatu cy'abatuye isi bagomba gupfa. Inyigisho ya gatanu twabonye yari Israeli, igihugu cya Israeli. Iya gatandatu twabonye yari Israeli, isaha y'Imana y'ubuhanuzi, isaha y'ubuhanuzi y'Imana ni igihugu cya Israeli, nicyo gihugu Imana ireberaho ibihe. Inyigisho ya karindwi ari nayo iheruka ni kugaruka k'ubwami bw'Abaroma, kugaruka k'ubwami bw'Abaroma. Aka kanya rero tugiye kureba inyigisho ya munani, nayo itoroshye mu by'ukuri, itoroshye kandi buri mukristo wese akeneye, arayikeneye kugira ngo asobanukirwe, kugira ngo tuve mu kuvangirwa, mu kuvangavanga. Yitwa inyigisho yiswe Antikristo, kumusobanukirwa uwo ari we, n'umuhanuzi w'ibinyoma. Antikristo n'umuhanuzi w'ibinyoma, ntabwo ari imyuka, ntabwo ari mu mwuka. Antikristo ni muzima, kandi ntabwo Antikristo ari ikimenyetso gusa. Ni umuntu w'umugabo muzima uhari, ndetse arahari ubu ku isi. Umuhanuzi w'ibinyoma nawe ntabwo ari umwuka, ni umuntu w'umugabo nawe uhari mu isi. Ibyo ni byo tugiye kurebera hamwe, ariko biratangaje. Bene data bakundwa, ntabwo byoroshye pe. Bibiliya dufite, Imana idufashe tumenye ibyatwandikiwe. Wenda nakongera gusaba buri wese uzumviza inyigisho kuba ari afite hafi ikaramu n'ikaye na Bibiliya ye, cyane cyane irenze imwe, kuko nababwiye kuva kera kenshi ko Bibiliya yacu y'Ikinyarwanda ari inkene cyane, ni inkene, hari bitarimo. Ubwo nasaba abazi izindi ndimi kujya bareba no mu zindi Bibiliya, mu yandi maversiyo, kugira ngo barusheho gusobanukirwa. Yesu aduhane umugisha.
ikaze dusangire ubuhanuzi bw'inyigisho ya munani ariyo kumenya Antikristo n'umuhanuzi w'ibinyoma. Ni inyigisho itangaje. Muri inyigisho yo kumenya ibihe turangije ya karindwi ivuga ku kugaruka bwa kabiri k'ubwami bw'Abaroma, Saint Empire Romain, twabonye ko buri gihe aba bategekana, buri gihe aba barategekanaga. Aba ni bande? Ni uwa politiki n'ubudini. Bibiliya itubwira ko Saint Empire Romain nanone igiye kuyoborwa n'uwa politiki n'ubudini. Umutegetsi uzayobora politiki azaba ari umugabo witwa Antikristo. Uzaba ategeka idini nawe azaba yitwa umuhanuzi w'ibinyoma. Noneho reka dusuzume Antikristo. Ndavuga uwa munyagitugu uzategeka isi yose. Agiye kuzagaragazwa kandi n'ubu ari mu isi. Ategereje gusa guhishurwa gusa nta kindi. Mbere yuko nkomeza, sorry, reka nkomeze. Antikristo afite amazina menshi muri Bibiliya. Yitwa umunyabugome, umwana wo kurimbuka n'ayandi. Turebye mu Batesalonike ba kabiri ibice bibiri umurongo wa gatatu n'uwa kane, haranditswe ngo, ni Pawulo wandikiye Abatesalonike, haranditswe ngo ntihakagire umuntu uboshya uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kujya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka. Ni umubisha wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekane ko ari Imana. Nguyu rero, nguyu umunyabugome, umwana wo kurimbuka, nguyu umubisha wishyira hejuru. Afite n'ayandi mazina menshi. Mu Batesalonike ba kabiri kabiri n'umurongo wa munani haranditse ngo nibwo wa mugome azahishurwa, uw'umwami Yesu azicisha umwuka wo mu kanwa ke akamutsembesha kuboneka kukuza kwe. Aha hamwe n'ahandi yitwa umugome, umunyabugome uzahishurwa. Antikristo kandi azwi nk'agahembe gato. Turasoma muri Daniyeli ibice birindwi n'umurongo wa munani. Nitegereje ayo mahembe, mbona muri yo hameze irindi hembe ritoya. Imbere yaryo hakurwa amahembe atatu mu yari asanzwe. Kandi iryo hembe mbonaho amaso asa n'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye. Ku murongo wa 21 w'igice cya karindwi cya Daniyeli haravuga ngo maze mbona iryo hembe rirwanya abera rigenda kubanesha. 22, kugeza aho umukuru nyir'ibihe byose yaziye agatsindishiriza abera bisumba byose. Nuko igihe kiragera, igihe kirasohora, abera bahabwa ubwami. Ibi biremeza ko Antikristo ari we gahembe gato. Bibiliya itubwira ibyo azakora mu bindi bice 13 kuva ku murongo wa 4 n'uwa 5 w'ibyahishuwe. Antikristo agaragazwa nk'inyamaswa. 13 ibyahishuwe 45. Baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo. Baramya n'iyo nyamaswa bati, ninde uhwanye n'iyi nyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya? Ihabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana.
ihabwa no kurama ngo imara amezi 42. Twabonye ko buri nyamaswa isobanura ubwami cyangwa igihugu n'umuyobozi wacyo. Ni ikintu tugomba kwibuka kuko kenshi nyamaswa ivuga leta ya Antikristo y'ibihe bya nyuma. Iyo kandi tuvuga inyamaswa, tuba tuvuga Antikristo nyirizina ari uzayobora iyo leta. Ariko izina ryihariye ry'uwo munyagitugu mu isi yose ni Antikristo. Muri ibi bihe benshi bafite amakuru kuri uwo mutegetsi. Izina rye ni Antikristo. Muri Yohana wa mbere, urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 2 umurongo wa 18 havuga ngo bana bato, tugeze mu gihe cy'imperuka kandi nk'uko mwumvise yuko Antikristo azaza, niko nanone hamaze kwaduka ba Antikristo benshi, ndetse nibyo bitumenyesha ko igihe cy'imperuka gisohoye. Aha benshi bavuga cyangwa bibwira ko izina Antikristo ritaba muri Bibiliya. Ariko si byo. Nkuko mumaze kubisoma, Yohana yari yarasobanukiwe ko hazaza umuyobozi Antikristo. Akomeza avuga ko hazabaho na ba Antikristo benshi. Kuki yavuze ibyo? Kuko muri Bibiliya kenshi muri Bibiliya abantu bari buzuwemo, hari benshi bari buzuwemo n'umwuka wa Antikristo, na n'ubu barahari bakita Kristo. N'ubu barahari. Nicyo kintu cya mbere Antikristo azakora, nicyo kintu cya mbere azatangaza ko ari we Kristo. Yohana yavuze ko hazaba ba Antikristo benshi mu isi, ariko ko uzayobora ari we Antikristo uzaza. Izina Antikristo risobanurwa urwanya Kristo, anti, contre, against. Izina Antikristo bivuga kurwanya Kristo cyangwa se kujya mu mwanya wa Kristo. Reka turebeho Antikristo azava. Benshi bibaza niba azava mu ba Islam, niba azava i Burayi cyangwa se muri Amerika. Bibiliya itubwira neza aho azaturuka. Muri Danieli ibice 2 umurongo wa 7 umurongo wa 8 haravuga ngo, nitegereje ayo mahembe mbona muri yo hameze irindi hembe ritoya, imbere yaryo hakurwa amahembe 3 mu yari asanzwe, kandi kuri iryo hembe mbona amaso asa n'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye. Aya mahembe 10 yabonye niyo bami 10 bazifatanya na Antikristo. Nyireba ayo mahembe mbona irindi hembe ritoya rivuye muri ya yandi. Amahembe 3 akurwaho. Hano afite amaso nk'ay'umuntu n'akanwa akavuga ibikomeye by'ubwirasi n'ubwiyemezi n'ubwibone burenze urugero. Turabona ko Antikristo azava mu bwami bw'amahembe 10 cyangwa se mu bufatanye bw'abami 10. Mu masomo twabonye ko amahembe asobanura abami, niho batubwira muri Danieli 7 ko Antikristo azava mu bami 10 agakuraho abo 3 muri bo. Antikristo azava mu bami 10, ariko aba bami 10 ni bande? Iyo tuvuga bami 10 bo muri Danieli ibice 7 nibo bami bahuye n'amano 10 yo muri Danieli 2 mu buhanuzi bw'amano 10, aya nacyo gice gihera cy'igishushanyo cya Danieli kandi twakizeho. None reka turebe icyo Danieli 2:44 havuga. Nuko ku ngoma z'abo bami
Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazarimbuka iteka ryose. Amina. Turabona icyaha. Amana icumi y'icyo gice cya nyuma cy'igishushanyo hatubwira ko Kristo naza azamenagura amano y'icyo gishushanyo. Imiyoborere y'abantu ni ya Antikristo bizashwanyagurika. Amina. Ariko hari ikindi tugomba kumenya. Amaguru yacyo yari ibyuma aribwo bwami bw'Abaroma bwabayeho mu mwaka kuva mu mwaka w'1997 imbere ya Yesu kugeza mu mwaka wa 284 nyuma ye. Igice cya nyuma cy'igishushanyo kitwereka uko leta cyangwa ubwami buzategeka isi bukurikirana kuva mu mwaka wa 600 imbere ya Yesu Kristo kugeza agarutse. Igice cya nyuma ni icyuma kivanze n'ibumba. Icyuma ni ubwami bw'Abaroma. Ibirenge bivanze n'ibumba ni ubwami butagatifu bw'Abaroma, Saint Empire Romain. Aha turabona ko icyuma gihamyeho ariko hakongerwaho ibumba, ni Saint Empire Romain yabayeho kuva kera i Burayi. Niyo mano icumi agizwe n'icyuma kivanze n'ibumba, bivuga ko ubwami bw'amahembe cumi buzava mu Burayi aribwo Saint Empire Romain. Daniyeli 2:44 aravuga ngo igihe cyabo bami Imana yo mu ijuru izazana ubundi bwami butazakurwaho. Amina. Ubwo tuzi neza ko Antikristo aza muri ayo mahembe cumi cyangwa mu mani cumi ni kimwe n'uko Antikristo azava muri bo. Ibi birahuye. Antikristo azava muri abo bami cumi. Tuzi ko Antikristo azava muri Saint Empire Romain. Tugomba kubisobanukirwa, ni ingenzi. Uwayoboye Saint Empire Romain buri gihe yavaga i Burayi kandi nanone agomba kuva i Burayi. Reka noneho turebe ku bwami bwa Antikristo uko buzaba busa mu gitabo cy'ibyahishuwe 13 igabanyijemo ibice bitatu. Ibice 13 by'ibyahishuwe bigabanijemo ibice bitatu. Imirongo umunani ya mbere ivuga kuri Antikristo na guverinoma mondiale, guverinoma imwe nyine yayivuga guverinoma ye. Imirongo kuva kuri 11 kugeza kuri 15 ivuga ku muhanuzi w'ibinyoma bazafatanya ariwe uzabayoboye idini rimwe ku isi yose. Imirongo kuva kuri 16 kugeza kuri 18 ivuga ku bukungu bwabo mu isi buzakoreshwa mu guhatira abantu kumvira iryo tegeko rya politiki n'idini bazashyiraho. Turebe ibyahishuwe ibice 13 n'umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Ngihagarara ku musenyi wo ku nyanja ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe cumi n'imitwe irindwi. Ku mahembe yayo hariho ibisigo cumi no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Iyi nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga n'ay'idubu, akanwa kayo kasaga n'ak'intare. Cya kiyoka kiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo ubwami n'ubutware bukomeye. Reka turebe rero inyamaswa hano yari ifite imitwe irindwi n'amahembe icumi. Mwibuke ko inyamaswa ivuga ubwami cyangwa se umuyobozi wabwo. Inyamaswa ivuga guverinoma mondiale y'ibihe bya nyuma n'umuyobozi wayo ariwe Antikristo. Izaba igizwe n'ibihugu biri mu isi ubu ngubu. Harimo na Saint Empire Romain.
imaze kuvuka ko twarebye ko yavutse ku itariki ya gatatu z'ukwa cumi na kumwe muri 2009. Reka twongere noneho turebe inyamaswa ubufatanye bw'ibihugu bizishyira hamwe ngo bikore leta imwe ku isi. Mwibuke ko inyamaswa yari ifite umubiri w'ingwe, amajanja yayo asa n'ay'idubu, akanwa kayo ari ak'intare, n'amahembe icumi y'ubwamahembe icumi. Inyamaswa zo muri Daniyeli ibice birindwi zigengaga, buri yose yari ukwayo. Noneho zishyira hamwe mu bwami bumwe kugira ngo zikore guverinoma mondiale. Hano mu byahishuwe dusanze zabaye imwe. Ni ngombwa ko tumenya ko Antikrist azayobora iyo guverinoma mondiale. Ibihugu byibumbiye muri iyo nyamaswa ya guverinoma mondiale bigomba kwibumbira hamwe. Muri Daniyeli buri gihugu cyari gifite ukwacyo, ingwe, idubu, intare. None muri guverinoma mondiale inyamaswa ibaye imwe, za nyamaswa zibumbiye muri imwe, ibyo bihugu byibumbiye hamwe bikaba inyamaswa imwe. N'Ubudage, mbabarire gato, mbabarire gato. Nyangane. Ya. Reka dukomeze. Ibihugu byibumbiye muri iyo nyamaswa ya guverinoma mondiale ni Ubudage busa n'ingwe, Uburusiya busa n'idubu, Ubwongereza busa n'intare, n'ishyirahamwe ry'ibihugu icumi bikoze Saint Empire Romain. Aha turemeza neza ko abangaba bazaba bagize guverinoma mondiale ya Antikrist. Uyu murongo hamwe n'iyindi biratubwira ko Antikristo azategeka iyo guverinoma mondiale mu myaka itatu n'igice. Daniyeli ibice birindwi mirongo makumyabiri na gatanu harabitubwira ngo niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose, kandi azarenganya abera bisumba byose, azigira inama yo guhindura ibihe n'amategeko, kandi bizarekerwa mu maboko ye kugezaho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashirira. Igihe ni umwaka, ibihe ni imyaka ibiri, igice cy'igihe ni igice cy'umwaka. Tuzi ko mu byahishuwe cumi na gatatu umurongo wa gatanu ho hatubwira bitandukanye, ariko bisobanura kimwe, ko azamara amezi mirongo ine n'abiri, imyaka itatu n'igice. Reka duhasome. Ahabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ahabwa no kurama ngo amara amezi mirongo ine n'abiri. Dukeneye kumenya uwo ari we uyu Antikristo, ariko dufite ibitabo bitatu byo muri Bibiliya: igitabo cya Daniyeli, igitabo cy'ibyahishuwe, n'Abatesalonike ba kabiri. Muri ibi bitabo dufitemo ubuhanuzi mirongo itanu na butatu buvuga kuri Antikristo. Naratangaye maze kubimenya, narumiwe, hanyuma nsanga byanze bikunze uyu Antikristo ariho mu isi muri iki gihe, arahari. Ubuhanuzi buvuga ku bwami bwe, ubuhanuzi burimo burasobanura ku bwami bwe burimo gusohora muri iki gihe, burimo burapangwa, burimo burashyirwa ku murongo. Reka tumumenye kurushaho uyu Antikristo. Iri ni isomo ryo kwigaho twitonze cyane. Bamwe bazi cyangwa bavuga ko Antikristo ari imiyoborere, ngo ni sisiteme.
ntagari umuntu. Reka turebe icyo muri Daniyeli 7:25 havuga. Reka turebe icyo hatubwira kuri aba bami 10 bazaza. Turumva ko ari abantu. Reka dusome. Nyuma hazaza uwundi mwami, ntabwo mwumva se ko ari umuntu uvuye muri bo, ntabwo mwumva se ko avuye mu bandi bantu. Akuriho abami 3, ntiwumva se nyine ko n'abami 3 bazakurwaho. Niba bavuga ko ari umwami, ni igitsina gabo. Ikindi tuzi kuri we nuko azuzuza ubuhanuzi bwa Aburahamu. Dusome Danieli 9:27, haravuga ngo Antikristo azakorana amasezerano na benshi kumara imyaka 7. Aya ni amasezerano ari mu itangiriro ibice 18, igihe Imana ikorana isezerano na Aburahamu, igihe imubwira iti ubu butakuriho n'ubwawe n'urubyaro rwawe ruzagukomokaho iteka ryose. Niyo mpamvu tuhita ubutaka butagatifu muri Isirayeli. Ni ubutaka bw'isezerano, ni igihugu cy'isezerano. Iryo sezerano ni ry'Imana yasinye ryemeza kubaho kwa Isirayeli. Ni Imana yaryemeje iri sezerano. Iri sezerano nirimara gusinywa n'amahanga ryemeza kubaho kwa Isirayeli, rizasinywa n'amahanga n'Abanyepalestina na Isirayeli. Uko byagenda kose, Antikrist agomba kuzaba nawe ari muri bo, muri aba bazasinya ayo masezerano. Azaba arimo ariko azaba atarahishurwa. Nawe azaba arimo mu gusinyira ukwemeza kubaho kwa Isirayeli. Nicyo kibazo kiriho ubu ngubu. Wenda ntabwo Antikristo azaba ari imbere icyo gihe cy'ayo masezerano ku buryo azigaragaza, ashobora kuzaba umwe muri bo, azemeza amasezerano kumara imyaka 7. Turabona azahishurwa mu myaka 3 n'igice izakurikiraho. Igihe ibihugu bizemeza iryo sezerano niho imyaka 7 izatangirira, twarabibonye kugeza Haramagedo. Ariko Antikristo we azahishurwa imyaka 3 n'igice nyuma y'iryo sezerano. Tuzi neza yuko muri iyo myaka 3 n'igice azava mu bami 10, Daniyeli 7:2-4. Ibyahishuwe 7:12-13. Aha hombi hemeza ko ubwami bugizwe n'ibihugu 10 buzabaho, buzaba bugize ubwami bwa Antikristo. Turabona ko Antikristo afite byinshi byo gukora, natazabikora ntazaba ari we. Ntabwo bizagorana kumumenya, kandi natangira benshi bazahita bamwishyurirwa, bazahita bamumenya, kuko azuzuza buri buhanuzi bumuvugwaho, kandi ntabwo hazaburaho na gato. Bibiliya itubwira ko azava mu bwami 10, mu bami 10 agakuraho umwe, Danieli 7:7-8, na Danieli 7:24 havuga ko agahembe kazakuraho abami 3. Kandi ayo mahembe 10 muri ubwo bwami hazakomokamo abami 10. Hanyuma yabo hazaza undi mwami, ariko we ntazaba ameze nk'abo ba mbere. Kandi azanesha abami 3. Ibi byose turabibona igihe tuzaba tubona bino bimenyetso, tuzamenya ko Antikristo yahishuwe. Daniyeli 8:25 hatubwira ko Antikristo azitwaza amahoro. Dore ikibazo bakristo bavandimwe,
azajya yitwaza amahoro, azitwaza amahoro nk'intwaro. Ibi ni byiza kubimenya bene data. Bibiliya itubwira ko azica benshi yitwaje amahoro. Iyo myuka sinzi, ndumva muzi n'abandi babikora bafite iyo myuka ya Antikristo, bicisha abantu bakamaraho imbaga bitwaje ngo barashaka amahoro. Azitwaza amahoro arimbura abantu. Bizagenda gute? Twarabibonye kenshi ko benshi bitwaza amahoro, kugarura amahoro, bagakora intambara. Nimwibaze, muzi ingabo za Loni? Ingabo za Loni ngozo ziba ari zo kubungabunga amahoro ku isi, kandi bagateza intambara mu bihugu bitwaje kugarura amahoro. Kugira ngo ugire amahoro, rimwe na rimwe ugomba kuyahimba. Mbese Antikristo azitwa ugaruye amahoro mu isi. Ikimenyetso cya gatandatu kuri Antikristo kiri muri Danieli 7 umurongo wa 20 na Danieli 8 umurongo wa 23, ko azagaragara azaba akomeye kuruta abandi bose. Uretse dusome Danieli ibice 7:20. Danieli icyo gihe yarimo kubaza Imana, yarimo gushakashaka kumenya ibyo yarimo kwerekwa. Aravuga ngo, kandi nifuza kumenya iby'amahembe 10 yari ku mutwe wayo, n'iby'irindi hembe ryameze atatasanzwe akarandurwa imbere yaryo. Ari ryo rya hembe ryari rifite amaso n'akanwa kavuga ibikomeye, ryarushaga ayandi gukomera. 8:23. Igihe ubwo bwami buzaba bwenda gushira, abanyabyaha bamaze gukabya, umwami w'umunyamwaga umenye ibitamenyekana azima. Bibiliya kandi iti mu Batesalonike 2 ibice 2 umurongo wa 3:4. Ya, uwo ngo uzima azita Imana. Umuntu w'umugabo w'umunyapolitike azageraho yita ko ari we Mana. Azabivuga ate? Ntabwo mbizi. Ariko Bibiliya itubwira ko mu Batesalonike 2 hariya 2:3-4 haravuga ngo, ntihakagire umuntu uboshya uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka n'umubisha wishyira hejuru ikitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekane ko ari Imana. Antikristo azavuga ati, nijye utegeka byose, nijye utegeka isi, cyangwa se azavuga ati nijye Mesiya, cyangwa se ati nijye Mana. Ntabwo tuzi mu by'ukuri uko azabivugaho, icyo azakoresha, amagambo azakoresha ntabwo tuyazi. Icyo tuzi ni uko azabikora. Icyo gikorwa cyitwa, nicyo Bibiliya yita ikizira cy'umurimbuzi. Icyo gikorwa kizaba hagati y'imyaka 7 ya nyuma mbere ya Haramagedo. Imyaka 3 mbere y'intambara ya Haramagedo ari nacyo kizatera ya mibabaro itarigeze kubaho, itazanongera kubaho. Maze ikizira cy'umurimbuzi kigaragazwe nka Antikristo. Mwibuke ibyo Pawulo yavuze mu Batesalonike 2:23. Ati kuza k'uwo munyabugome ari we mwana wo kurimbuka ntituzabona umugabo mu rusengero wita Imana cyangwa Mesiya cyangwa ukomeye urusha abandi. Tuzahita tumenya ko uwo mugabo azaba ari Antikristo. Igikomeye kuri we ni uko azafatwa nk'umunyabwenge na benshi mu isi. Danieli 2:8 na Danieli 8:23 havuga ko azagira akanwa kavuga ibikomeye. Aka kanwa kavuga ibikomeye azaba kavugisha ururimi rw'Icyongereza, of course.
aka kanwa kavuga ibikomeye n'ubwibone ubwirasi ubwiyemezi burenze ubushobora kuba uzi ibyahishwe 17:7 hatubwira ko azarenganya agatoteza abera bisumba byose havuga ko azarwanya abera ndetse akabanesha aravuze mwe ndatahangwa arabyanga cyane ibi ngibi byuko azanesha abera nange bimerera nabi cyane binera umuze bingwa nabi nange ndabyanga cyane yarwanije Yesu Yesu aramutsinda mu butayu amutsinda Getsemani amuhemura kumugaragara mwivuga hejuru kubwo umusaraba igorogota ubutsinzi butangaje bwakozwe na Yesu Kristo aho Danieli 7:21 haranditse ngo maze mbona rya hembe rirwanya bera rirabanesha nani ndabyanga cyane ibyahishuwe 12:14 ekadus Israel izarindwa antikristo havuga ko umugore utamirijwe inyenyeri 12 uyu mugore bivuga ko utamirijwe imiryango 12 ya Israel igihe Satani azabarwanya uyu mugore azahabwa amababa bishobora kuba bivuga ko aya mababa ari ayandi y'ikizu ashushanya leta zunze ubumwe za Amerika ko uyu mugore ari Israel ko leta zunze ubumwe za Amerika ari cyo kizu ariyo mababa ko izarinda Israel kandi aho muri Israel mu gihugu cy'isezerano azarindirwa azaharindirwa igihe ariwo mwaka ibihe n'igice cy'igihe Daniel 11:41 agere no mu gihugu gifite ubwiza amwumvise antikriste benshi bazatikizwa bazicwa bazatsembwa keretse Abedomu n'Abayisawu Abamowabu n'imfura z'Abamoni nibo bazarokorwa mu kuboko kwe muri Yordaniya Yordaniya ntabwo izategekwa na antikriste ngahure azabigenda bate bari abarabu azategeka isi ariko ntazabategeka buri gihugu cyose okay Danieli 11:44 haravuga ngo ariko inkuru zivuye iburasirazuba n'ikasikasi zizamuhagarika umutima ave yarakaye cyane azanywe no kurimbura abenshi azabakuraho pe Antikristo azagira opposition mu myaka 3 ya nyuma biratwereka ko azaba akomeye afite imbaraga akontrola buri kimwe akontrola ariko ntabwo azaba akontrola buri kimwe cyose ari ntabwo azaba akontrola bose cyangwa byose ntabwo ari Imana Daniel 11:38 na Daniel 11:31 ni ibimuhamya igice cya 11 ahubwo mu kimbo cyayo azubaha Imana y'ibihome nuko Imana basekuruza batigeze kumenya azayubahisha izahabu n'ifeza n'amabuye y'igiciro cyinshi n'ibintu by'igikundiro Daniel 11:31 azahagurutse ingabo ze zose azahagurutse ingabo ze nanone ubuturo bwera n'igihome bakureho igitambo gihoraho bashyireho ikizira cy'umurimbuzi kontrole y'intwaro izaba imwe mu byo azitaho nk'uko roni imeze muri iki gihe twumvise havugwa ngo imbaraga zibane nawe muri roni menya ariko bavuga ngo imbaraga zibane nawe Bibiliya itubwira ko Antikristo azabakunda impinduka cyane azabakunda guhindura azabakunda ibintu bihindutse Daniel 7:25 haranditse ngo niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose kandi azarenganya abera bisumba byose azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko kandi bizarekerwa mu maboko ye kugeza aho igihe umwaka n'ibihe myaka 2 n'igice cy'igihe bizashirira muri myaka 3 Ubutumwa bwa Antikristo buzaba bumeze gutya buzaba ari impinduka
change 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 ntacyo numwumva ko byose bigomba guhinduka tumaze kubona ibigaragaza 12 ibigaragaza intuza ebyiri 12 bigaragaza antikristo uwo ari we mu gice cya kabiri turareba umuhanuzi w'ibinyoma uwo ari we ari we muyobozi w'idini uwo ari we mana yanjye mana nidufashe dukomeje n'inyigisho zo kumenya antikristo n'umuhanuzi w'ibinyoma umutegetsi wa politike n'uw'idini muri bibiliya hatubwira ko bazayobora isi y'ibihe bya nyuma umuyobozi wa politike azaba ari we antikristo umuyobozi w'idini azaba ari we muhanuzi w'ibinyoma mu gice cya mbere twabonye ingingo 12 ziduhamiriza antikristo uwo ari we reka turebe iya 13 yavuba Danieli 11:37 reka dusome kandi uwo mwami ntazita ku mana za basekuruza cyangwa kugushaka abagore cyangwa kukitwa imana cyose kuko azishyira hejuru ngo asumbe byose azaba umutegetsi wikunda cyane ariko ahakomeye naha ngo cyangwa kugushaka abagore ntabwo azita kugushaka abagore benshi bahita bemeza ko azaba ari homosexuel ibyo navyo birashoboka ariko bishobora kuba atari navyo niki abagore bamaze muri bibiliya iteka abagore biba ari ukubyara abana kororoka wigeze ubona umugore ushaka umwana uko abameze ashobora kugusaza dufite ingero nyinshi muri bibiliya abasenze ngo babone umwana abifuje kubona umwana tuzi ko kimwe muri gahunda ya guverinoma mondiali muri gahunda ya antikristo ari ukugenzura abatuye isi muzi ko mu Bushinwa bafite itegeko ryo kubyara umwana umwe gusa ntibemererwa kurenza umwe birashoboka ko na antikristo azakoresha iryo tegeko ryo kugira umwana umwe akarigira itegeko mu isi yose ntabwo tubizi neza reka tube tubiretse ibingibi tubishyire ku ruhande ariko birashoboka ko byazagenda gutyo ikimenyetso cya 14 bibiliya itubwira ko umubare w'izina rye ari 666 ibyahicuwe 13:18 aha niho ubwenge buri ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa kuko ari umubare w'umuntu kandi umubare we ni 666 ntabwo duhamya ko azatera umubare mu kiganza cyangwa mu gahanga ibyanditswe bivuga ko afite ubwenge ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa ibyahishuwe 15:2 mbona igisa n'inyanja y'ibirahure bivanze n'umuriro mbona n'abatabarutse banesheje ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo n'umubare w'izina ryayo bahagaze kuri iyo nyanja y'ibirahuri bafite inanga z'Imana tega amatwi murakore mu Kristo ni umubare w'izina rye tuzabisobanura mu nyigisho yihariye y'ikimenyetso cy'inyamaswa ariko nirwo rufunguzo rukomeye rwo kumenya antikristo uwo mubare w'izina rye ni 666 ikindi kizamuranga uwo munyagitugu nuko azimikwa n'uyoboye idini mu isi azamushyigikira mu buryo bwose akangurira abatuye isi kumukurikira uwo muntu azitwa umuhanuzi w'ibinyoma none dufite antikristo n'umuhanuzi w'ibinyoma niko bizagenda antikristo naza ku butegetsi azaba ashyigikiwe n'umuyobozi w'idini ku isi yose bene data antikristo ariho yaravutse ariho ni muzima hari aho ari muri iyi si
ategereje guhishurwa turabashobora gusobanukirwa n'ubuhanuzi n'ibimenyetso by'ibihe dushobora kumenya igihe azihishurira hari abazamenya uwo ari we dukomeje rero no kureba noneho kuri mugenzi we bazafatanya ari we muhanuzi w'ibinyoma umuhanuzi w'ibinyoma ni igice cya kabiri cy'inyigisho umuhanuzi w'ibinyoma ari we muyobozi w'idini irimwe mw'isi yose umuhanuzi w'ibinyoma niwe muyobozi w'idini irimwe mw'isi yose nicyo gice cya kabiri kigiye gukurikiraho noneho tugiye kureba umuhanuzi w'ibinyoma ari we muyobozi w'idini rimwe mw'isi yose Hallelujah. Reka turebe igice cya kabiri. Igice cya kabiri cy'inyigisho. Igice cya mbere twarebye Antikristo ibimuranga. Igice cya kabiri turareba umuhanuzi w'ibinyoma bazafatanya ari we uzabayoboye idini rimwe mw'isi yose. Nababwiye ko Antikristo yabonetse muri mu byahishuwe 13 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 8 kuva ku murongo wa 11 kugeza ku wa 15 turabona umufasha we ari we witwa umuhanuzi w'ibinyoma uyu muhanuzi w'ibinyoma azabikirangirire mwisi kandi azakunungwa cyane azakoresha imbaraga z'idini mu kwemeza abantu ko Leta ya Antikristo ari nziza cyane bihebuje ko Nouvelle Ordre Mondiale ari yo leta imwe ku isi ari nziza bitangaje azabameza ko uyu munyagitugu ari umuntu mwiza wabayeho ari we wenyine ubayeho mu isi ndetse azabasobanurira abemeza abacengezemo ko bagomba kumwakira nk'impano y'Imana ntabwo azamwita Antikristo cyangwa inyamaswa ntabwo azigera amwita umunyabugome cyangwa umwana wo kurimbuka ntabwo azigera amuvuga ikibi cyari cyo cyose ahubwo azamwogeza amushyire hejuru areshye isi yose ngo imukurikire biri mu byahishuwe 13 umurongo wa 11 reka dusome nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka iyo yo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama ivuga nk'ikiyoka inyamaswa ifite amahembe abiri nk'ay'intama ariko kandi iravuga nk'ikiyoka ese ni ibiki iyo dusomye muri Bibiliya intama biba ari byiza na Yesu ubwe yitwa ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi iyi nyamaswa ya kabiri irasa n'intama ariko dushobora kwibeshya turebye inyuma guza inyuma irasa n'intama ariko iravuga nk'ikiyoka ikiyoka ni iki muri Bibiliya ibyahishuwe 12 umurongo wa 9 hatubwira ko ari ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani irasa na Yesu ariko iravuga nka Shitani oh my god ni umuhanuzi ariko w'ibinyoma uyu muhanuzi w'ibinyoma azakangurira isi yose gukurikira Antikristo
turasoma kandi mu byahishuwe ibice 13 mirongo 12 na 13. Mwumve ba Kristo bene data, itegekesha ububasha bwose bw'aya nyamaswa ya mbere mu maso yayo ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwari rwahishe. 13 kandi kora ibimenyetso bikomeye, imanura umuriro uva mu ijuru gwa mwisi mu maso y'abantu. Murumva abantu bazahita bakoma amashyi nta kindi. Kandi abantu murabizi ko bakunda spectacle, bakunda ibirori, bakunda ibintu bishyushye, bakunda ibyo bitangaza, ibyo bikorewe mu maso yabo. Azakomera cyane ategeke abatuye isi kuramya Antikristo, uruguma rwica rwari rwakize, akora ibitangaza kugeza ahanuye umuriro mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. Reka dutekereze kuri ibi ngibi. Uyu muyobozi w'idini w'umuyobe wangiritse, muribaza abantu bamubonye kuri televiziyo amanura umuriro mu ijuru ukagwa hasi, muribaza ukuntu abo bantu bamera? Reka mbabaze, watekereza iki ubonye umuntu amanura umuriro mu ijuru? Abantu bazahita barira baburonge, bazabikunda cyane we, bazamuramya, bazamupfukamira, bazavuga bati ni ibitangaza, uyu ni umuriro w'Imana uvuye mu ijuru ugwa mu isi. Ariko azaba ari umuhanuzi w'ibinyoma. None tuzirinda dute kudatwarwa n'uyu muntu? Ni uburyo bumwe dufite muri Yohana 5:39. Yesu yabwiraga abafarisayo n'abanditsi, murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimwe mufite ubugingo buhoraho, kandi ibyo byanditswe ari byo bimpamya. Nta kintu bivuze ibitangaza byakorwa n'uwabikora uwo ari we wese. Imana ishobora gukora ibitangaza bizima, ariko Bibiliya itubwira ko n'umuhanuzi w'ibinyoma nawe azabeshyeshya abantu ibimenyetso n'ibitangaza. Tugomba gusobanukirwa Bibiliya yacu kugira ngo tumenye ukuri n'ibinyoma. Uyu muhanuzi w'ibinyoma namanura umuriro azemerwa na benshi mu isi, akoresha izo mbaraga mu gushyigikira guverinoma ya Antikristo. Twabwiwe n'iki ko iyi nyamaswa ya kabiri ari umuhanuzi w'ibinyoma? Mbese ntabwo bivugwa mu byahishuwe 13 umurongo wa 14. Ariko reka turebe uko handitse. Kandi ikora ibimenyetso bikomeye, imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. 14 umva 14 iyobesha abari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya nyamaswa. Umva ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho. Uyu muhanuzi w'ibinyoma kubera ibyo azakora, abantu benshi bazamukurikira abemeze kuramya igishushanyo cy'inyamaswa. Ibyahishuwe 19 umurongo wa 20, reka dusome. Iyo nyamaswa ifatwa mpiri na wa muhanuzi w'ibinyoma wakoreraga ibimenyetso imbere yayo, akabiyobesha abashyizweho ikimenyetso cya ya nyamaswa n'abaramya igishushanyo cyayo. Bombi nawe afatanwa nayo, bombi bajugunywa mu nyanja yaka umuriro n'amazuku ari bazima. Mu kugaruka kwa Yesu Kristo, Antikristo n'umuhanuzi w'inyoma bazajugunywa mu nyanja yaka umuriro n'amazuku. Yesu ubwe niwe uzabajugunyamo. Amina. Reka dukomeze turebe umuhanuzi w'ibinyoma.
ku murongo wa 15 w'igice cya 13 haranditse ngo ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi kicishe abatakiramya bose. Biratwereka ko umuhanuzi w'ibinyoma azaba ari mu ba mbere bazateza ya mibabaro. Yes. Yeah. Uyu muhanuzi w'ibinyoma ari mu ba mbere we na Antikristo bazateza ya mibabaro yitotezwa. Ya yindi yitwa Grand Tribulation. Ya mibabaro itarigeze ibaho ikaba itazanongera kubaho. Azica buri wese utazumvira leta ya Antikristo n'abatazinjira mu idini rye. Ibi ni njye ugiye kubivuga. Bakristo bavandimwe, yemwe bajya mu madini atandukanye, yemwe bapfa gukurikira abo mubonye bose ngo bavuze bahanuye bakoze ibitangaza, yemwe bakristo nyamuneka ni mwake discernement, ayiwe gutandukanya imyuka, kurondora imyuka. Ayi bakristo benshi baroramye, barimo barakurikira abantu ngo bakoze ibitangaza, ngo basengeye abantu barakira, ngo bakoze ibihambo, ngo mahanuye, ngo sinzi n'ibindi. Nukuri hari ubuyobe buteye ubwoba, hari myuka y'ubuyobe. Umuhanuzi w'ibinyoma azaba ari mu ba mbere bazateza imibabaro yo gutoteza. Buri umva aba yemwe muri sisiteme y'amadini, amadini yose ubu arimo yinjizwa mu bintu by'amasosiyasiyo byarabaye, birimo biraba, biri ku musozo. D'ailleurs buri dini ryose ryanditswe muri sisiteme, nyina waryo ni Papa, ni Vatikani, niwe nyina. Yo, Imana iturengere. Biratwereka ko ya. Umuhanuzi w'ibinyoma uyu nguyu uzayobora idini azicisha buri wese uzamuratishaho uburokore, buri wese uzamuratishaho gukizwa, buri wese uzamuratishaho gusobanura ngo ijambo ngo rya ngo Bibiliya iravuga ngo ijambo ntirihuye n'ibi, uwo wese azamwica. Abatazinjira mu idini rye, kuko idini rizaba ririmwe ku isi yose, n'ubu ririmo kuba rimwe. Bibiliya ivuga ko buri wese uzanga kumwumvira azicwa. Uzanga kumvira Antikristo, uzanga kumvira kujya mu idini y'ubuhanuzi w'ibinyoma no kumvira azicwa. Ibyahishwe 13 umurongo wa 16 kugeza kwa 17 haranditse ngo iteza bose, aboroheje n'abakomeye, n'abatunzi n'abakene, n'ab'umudendezo n'ab'imbata, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga. 17 kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Icya mbere, ikimenyetso n'igishushanyo. Icya kabiri, izina ry'inyamaswa. Icya gatatu, umubare w'izina ryayo. Bazategeka buri wese utuye isi kurahirira kumvira Antikristo na guverinoma mondiale no kumvira ubuyobozi bw'idini rizaba riyobowe n'umuhanuzi w'ibinyoma. Intwaro bazakoresha nuko abantu bagomba kubemerera kubaha uburenganzira mu by'ubukungu. Iyo ntwaro bazayikoresha y'ubukungu, n'ubuga ubukungu buriho burimo imibereho, kugura, gukora akazi, gucuruza, guhaha, kurya, kujya kwivuza n'ibiki. Tuzi ko ibintu birimo kugenda. Ibihugu byinshi bagomba kugira karite. Ngwiki ikarite mwese bagomba kugira karite d'identité nationale cyangwa ntubona akazi. Karite nyine identification national card. Cyakiranga umuntu cy'umwene gihugu. Buri wese agomba kukigira. Muri Amerika buri wese ni itegeko ryatanzwe ko buri wese agomba kukigira. Karite d'identité nationale. Utayifite ntushobora gukora. Ushobora kubona akazi. Bazakoresha ibyo mu bukungu kugira ngo bahatire bose kuba muri guverinoma mondiale no mu idini.
Antikristo n'umuhanuzi w'inyoma bazumvikana muri byose. Bumvisha abantu ko ari bwo buryo bwo kubona amahoro n'umutekano muri isi. Ntabwo twemera gutagaguza imbaraga buri wese agomba kumvira kugira ngo abeho. Umva itangazo rya Antikristo n'umuhanuzi w'inyoma. Ntabwo twemera gutagaguza imbaraga buri wese agomba kumvira kugira ngo abeho. Ibyahishuwe 16:13-14 haravuga ngo bazatera bose bo mu isi. Nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka wa muhanuzi w'inyoma havamo imyuka itatu mibi isa n'ibikeri. 14 kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahururize kujya mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana. Byahishuwe 16:13-14. Reba ibi. Imyuka mibi isohotse mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa k'inyamaswa. Twabonye ko Antikristo azagira akanwa kavuga ibikomeye n'ibindi n'ibindi. Aba bantu bazaba bafite imbaraga zo kuyobya abari mu isi bose. Bazaba bazi kuvuga, gusobanura ibintu, ubwenge bwinshi bwo gucakura no gusobanura no kwemeza abantu. Aho wabereye waba n'urugero, aho ni ikibazo, aho wabereye waba warumvise umuntu uzi kuvuga neza agatuma abantu barira, umuntu akavuga ukarira cyangwa se ugaseka. Nimbaraga zo kumenya kuvuga. Puissance de l'éloquence. Iyi myuka izabavamo izagenzura abari mu isi yose. Mana dutabare. Iyi myuka niyo izajya mu bami b'isi yose kubakangurira kujya mu ntambara ya Harmagedon. 15 Dore nzaza nk'umujura. Hahirwa uba maso akarinda imyenda ye kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba ubwambure bwe. 16 Ibateraniriza ahantu mu Ruheburayo hitwa Harmagedoni. Antikristo n'umuhanuzi w'inyoma bazemeza abami bo mu isi ko bagomba kujya mu ntambara ya Harmagedon. None rero reka dukore inshamake dusubire inyuma gato. Mugiye kubona ibi bintu biba mu minsi iri imbere. Uyu mwene data yatanze ubutumwa muri 2011 niba ntibeshye. Hagati ahangaha kugeza muri 2018 hari ibintu byinshi byabaye, nawe arabizi, hari ibintu byinshi byabaye byasohoye. Birimo biraba byihuta cyane, ibintu by'amakarita, ibintu bya system, ibiki byose, amadini kwandikwa ngo bashyire hamwe association, amadini kumvikana n'abasilamu n'ababudiste no gusinya amasezerano, mu myaka iri imbere ariyo uyu mwari data yavugaga ntabwo azi igihe, ariko biraje. Muziko mwibuke ko Saint Pie Romain yagiye igira buri gihe abayobozi babiri, uwa politike n'uwa religio, uwari uyoboye iby'abaroma n'uwayobora iby'idini. Uvi Roma buri gihe uw'idini yavaga i Roma. Mwumve, byose byatangiye mu mwaka wa 1800 igihe Papa Leo III yashyiraga ikamba ku mutwe wa Charlemagne amwimika nka Empereur du Saint Empire Romain. Papa buri gihe yabaye umuyobozi wa Saint Empire Romain. Na Saint Empire Romain ya nyuma niko bizagenda. Abo muri histoire ariko muranabizi mwese, muri histoire y'amadini n'ibiki. Umuyobozi wa politike azaba ari Antichrist. Umuyobozi w'idini aba umuhanuzi w'ibinyoma. Uzaba papa igihe cya Antikrist azaba ari we muhanuzi w'ibinyoma. Reka nsubire muri aka ngaka, abakristo bene data,
bavandimwe dusangiye kwizera ngiye gusubiramo uzaba papa igihe cya Antikrist azaba ari we muhanuzi w'ibinyoma hanyuma mwene data aravuze ngo mbere yo kumurakarira mbere yo kundakarira kubera ko mvuze ibi mwari muzi ko n'ubuhanuzi bwa gatolika ubwayo mu bitabo byayo bivuga ko hari umupapa mubi ufite imyuka mibi uzaza kandi akazaba ari we wa nyuma ibyo muba mubizi mwebwe mbere yo kurakarira umuntu mwa bakristo gatolika mwebwe mutazi n'amateka yanyu navuganye n'inshuti zanjye z'abagatolika ndababazane mwaba muzi ko hari umupapa mubi uzaza umwe aransubiza ati yego ndabizi ababikira barabitwigishije mu ishuri rya gatolika kuva ubwo natangiye kwiga ibitabo byabo by'ubuhanuzi hari benshi muri bo bemera ko hari umupapa mubi uzaza uyu papa uzaba hari igihe cya Antikriste azaba ari we muhanuzi w'ibinyoma n'abagatolika barabyemera kandi ndagira ngo mbwire abakristo bene data ibi ni byo bivuze mbwire abakristo bene data ko ibi turimo kuvuga ntawe ubyirukana mu izina rya Yesu Kristo cyangwa ngo toka Satani ntabwo bigenda nibyirukanye reka mbabwire ku witwa Semarashi mu kinyejana cya 11 habayeho umusenyeri gatolika wabonekerwaga yavuze ko yabonye iyerekwa ry'abapapa bose kuva igihe cye kugeza kuri papa wa nyuma muri iryo yerekwa yabonye abapapa 112 kuva kuri Marashi kugeza kuri papa wa nyuma uwo mupapa wa nyuma yari mubi mu gihe cy'uwo mupapa Roma yarashenywe Marashi yaranditse ko baje no gukora amakopi y'ibyo gitabo cye biga ngo barebe niba ibyo yavuze ari ukuri ku mupapa w'ijana na cumi ari we wari Jean Paul II icyo nshaka ko mumenya icyo nshaka ko mumenya igihe Marashi yavugaga ati igihe uwo mupapa mubi azaba hari i Roma izasenywa muzi ko Bibiliya ibivuga ibyita Babiloni ikomeye umujyi w'udusozi turindwi Roma ni umujyi uri ku misozi irindwi Bibiliya ivuga ngo iraguye Babiloni umurwa ukomeye habaye umushyitsi w'isi ntabwo mbahatira kwemera ubuhanuzi bwa Malaki ariko burahura na Bibiliya umva Marashi atanga ibisobanuro kuri buri mupapa igihe yarimo kwandika atanga ibisobanuro kuri buri mupapa ageze ku 111 ngo yari gloire de l'olive ubwiza bwa Elayo igihe Jean Paul II yarimo gupfa hari ikinyamakuru cyanditswe n'umugabo wo mu Buhinde mbere y'uko abakaridino bajya aho batorera abapapa Jean Paul II yari amaze gupfa uwo mugabo yanditse avuga ati mwitonde ntimutore uwo bihuye n'igitabo cya Marashi nimubikora abafana bose barahita bavuga ngo n'ijana na 11 bavuge ngo ubwo ngo haraba hasigaye umwe abakaridino rero bagiye gutora bahita batora umupapa mushya ariwe kardinali Joseph Ratzinger w'umudage ariko biba ari ngombwa ko iyo papa towe ahitamo izina ry'uwo yitirirwa bamuhitiyemo Pio Ratzinger we yahisemo kwitwa Benedigito wa 16 benshi bibajije impamvu yahisemo kwitwa gutyo tugarutse kuri Benwa wa mbere umupapa witwaga Benwa Premier
uwatumye Benwa ryamamara yari umutagatifu w'Iburayi. Sibyo gusa, yari yaranabaye ise w'aba Benedictine L'ordre Benedictin ifite ikimenyetso hari itsinda ryihariye ryitwa ba Olivetan. Aba bafite ikibaranga ari nacyo olive elayo. Cyari ikimenyetso cyarangaga umupapa uzabanziriza uwa nyuma. Twakwibaza tuti se uzakurikira Ratzingeri niwe papa wa nyuma. Ibyavuzwe na Malachi byavugaga ko papa wa nyuma azitwa Petero. Bivuga iki? Kugeza ubu nta mupapa wari watinyuka kwita Petero, kuko abagatolika bafata Petero nka papa wabo wa mbere, baramwubaha cyane. Ntabwo nemere ibya Malachi ko ari ukuri nka Bibiliya, ndababwira gusa ibyo yavuze. Uwakurikiye Ratzinger ntabwo ari we wa nyuma rero, kuko yitwa François Premier. Dusoza ibyahishuwe 19 n'umurongo wa 19 haranditse ngo iyo nyamaswa ifatwa mpiri na wa muhanuzi w'ibinyoma wakoreraga ibimenyetso imbere yayo akabyobesha abashyizweho ikimenyetso cya nyamaswa n'abaramye igishushanyo cyayo, nawe afatwa nayo, bombi bajugunywa mu nyanja yako umuriro n'amazuku ari bazima. Turareba iki cyanditswe ko Yesu Kristo nagaruka azarwanya Antikristo n'umuhanuzi w'ibinyoma. Umutegetsi wa politike mu isi yose n'umutegetsi w'idini mu isi yose azabaruha bombi mu nyanja yako umuriro n'amazuku. Nyuma nibwo tuzimika Yesu Kristo nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatwara. Amina, haleluya. Hazaba ari itangiriro ry'ubwami bwe. Aba bategetsi ba politike n'idini ndahamya ko bari mu isi ubu ngubu ndimo kuvugana namwe, barahari rwose n'imyuka yabo ni uko batari baragenda bayishyira mu bikorwa gahoro gahoro. Ubuhanuzi buruzuzanya, burabihamya, kandi burimo kwihuta vuba cyane. Ntabwo turamenya aba bategetsi abaribo nyirizina, ariko tuzabamenya. Iki ni igihe kuri buri wese cyo kwitegura kugaruka kwa Yesu Kristo, kandi tumenye ko turi mu bihe bya nyuma. Antikristo n'umuhanuzi w'ibinyoma bari hafi kwigaragaza. Bene data bakundwa, icyo nongeraho, turi ku iherezo ry'ibihe bya nyuma. La fin des derniers temps. End of end time. Turasabwa iki? Kuva mu bidafite umumaro. Kureka inyigisho zikundisha abakristu isi ya none turiho. Ahubwo tukabakangurira kwitegura kugaruka k'umwami, umukiza n'umucinguzi wacu Yesu Kristo. Bakundwa, uko uwo munsi urushaho kutwegera, ni nako ibihendo by'umwanzi birushaho kwiyongera. Tube maso muri byose, twirinde inyigisho z'uburozi z'abigisha ibinyoma babyita ukuri, baba babizi cyangwa batabizi, kuko abigisha b'ibinyoma bazabona ishyano riruta iry'abandi, kuko bayobya n'uwishakira Imana kubw'inyungu zabo. Iyi si irashirana no kwifuza kwayo. Njye nawe tugomba gusanganira Yesu mu kirere, tukazagarukana kunesha Antikristo n'abambaribi, tukazimana nawe imyaka 1000. Amina. Tukazabana nawe ubuziraherezo. Nawe bibwira abandi. Mwene so murebwa Irema Esther, Yesu aduhana umugisha. Inyigisho izakurikiraho, ayo nyigisho ya 9, ndayibakanguriye,
izaba yitwa ikimenyetso cy'inyamaswa. Ikimenyetso cy'inyamaswa. Gatandatu, gatandatu, gatandatu.